Mwese mwese mukurikira gahunda za BTN TV muri aya masaha hirimwe atuye kubagezaho amakuru agiye guruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Kuri wa gatandatu muri rura ya mazi higabanye umurenge wa Muhima n'uwa Kimisagara hagaragaye mu ruhinja rwatawe mu n'umuntu utaramenyekana. Ndimo gukurura mbona mu envelope nkuru yitishwanyuka mba ndamubonye nko muri atanwa mu mezi atanu cyangwa atandatu kuko yaramaje kwibumba icyaburaga n'umusatsi wonyine. Angi maturaje uti mu mirenge ya Kiriba na Rugerero mu karere ka Rubavu baravuga ko bahangayikishijwe n'ibikorwa by'urugomo biri gukorwa n'abashumba bagatema imyaka yabo. Ibaza dufite na bashumba nyine batwononeraga nijoro bakatema ibitoki bagatema insina sindoki bakonona imyaka. Hanze y'u Rwanda mu gihugu cya Kenya abantu bagera kuri 52 bitabye Imana bazize impanuka y'imodoka. Ikaze muri aya makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nanjye Lilian Iradukunda akaba hagiye guca kandi kuri Facebook na YouTube ni BTN TV i Rwanda. Abacuruzi bato n'abaciriritse biganjemo abakora imirimo ifitaho ihuriye n'ubuhinzi batangaza ko bahura n'imbogamizi zo kuba ibigo by'imari bitaragirira icyizere urwego rw'ubuhinzi bitewe n'uko kugeza kuri ubu ngubu ngo babigana bakagorwa no kubona inguzanyo. Nti mugiye Minisiteri y'ubucuruzi yo ivuga ko hari ibigo leta yashyizeho byabafasha mu kubona inguzanyo. Ibarushimuwe bihuyikike ve Christian. Iba aba bacuruzi babigarutse kuri uyu wa gatanu tariki 30/2023 ubwo u Rwanda rwizihizaga umunsi mpuzamahanga wahariwe ubucuruzi buto n'ubuciriritse wahurije hamwe abakora muri uru rwego abikorera muri rusange imiryango itari ya leta ndetse n'inzego za leta zinyuranye. Aba bacuruzi bato n'abaciriritse biganjemo abakora imirimo ifite ihuriye n'ubuhinzi n'ubworozi batangaza ko bahura n'imbogamizi zo kuba ibigo by'imari bitaragirira icyizere urwego rw'ubuhinzi abandi ibigo by'imari bigashaka ko ubucuruzi bwabo bufatwa nk'ubucuruzi bunini bityo ntiboroherwe no kubona amafaranga yo gukoresha ngo bazamure imirimo bakora. Duhura n'ikibazo kigendanye ni n'amafaranga cyangwa se uko tubona ibishoro tujyana muri za business zacu, aho ureba ugasanga za banki zitanga amafaranga ziracyagoranye cyane. Hano turi muri sekiteri y'ubuhinzi cyangwa se muri industry y'ubuhinzi, ntago amabanki aratangira kubyumva. Zi business zikiri ntoya zihura n'ikibazo gikomeye kigendanye n'ishoramari ryabo. Biragora cyane ko banki biba byoroshye kuyaha abacuruzi kubera ko abacuruzi baragenda bagacuruza bagahita baza, ariko mu buhinzi bisaba gutegereza rimwe na rimwe harimo na risk nyinshi cyane. Na banki ntabwo ziragira icyizere ijana ku ijana ku bahinzi nyirizina kuko zagirira icyizere umuntu ujya gucuruza ukora ibintu, ariko mu buhinzi haracyarimo ama risk menshi. Rero icyo twasaba nuko n'ubundi banki zakorohereza abahinzi, cyane ko bamwe na bamwe usanga bagira na challenge ku ngwate, ugasanga barahinga ariko nta ngwate bafite. Ama banki rero agomba kwiga gutega amatwi abakiriya. Ndabivuga kuko nanjye nkora n'ama banki atandukanye, usanga service tubashakaho siko bose baziduha. Tukasanga rero ni ngombwa rero ko dutega amatwi bakumva aho dufite imbogamizi. Ibyo banki bagomba kumva urwego rwacu ibyo dushoboye bakaduherekeza, niba dufite imbogamizi yuko tubona ingwate barebe se risk yafatwa ni iyi. Umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'ubucuruzi n'inganda niwe Nshuti Richard atangaza ko ubu hari gushyirwaho gahunda za leta zitandukanye ndetse n'ibigo bitandukanye bifasha ubu bucuruzi buto, haba mu kubona inguzanyo zo gukoresha ndetse n'ingwate zikenerwa mu bigo by'imari. Abasaba kubyitabira ku bwinshi. Uganda BDF yatanze harimo ikigega cya leta yashizeho cyo kugira ngo horoshwe abagana iyo mari yaba mu mabanki yikorera, ahashyirwaho ikigega cya BDF mu buryo butandukanye, products zitandukanye,
aho ngaho bijyanye n'abatari bafite ingwate bibagora kugira ngo babone n'izo nguzanyo aho ni hamwe leta yagishira ingufu ahandi ni mu bigega bitandukanye bishyirwaho n'abikorera twavuze ku kigega cya Export Growth Fund gikorwa muri BRD tunagira ngo tunashishikarize abacuruzi benshi cyane bakigane gifite amafaranga ayo leta yashizemo kugira ngo wohereza ibicuruzwa byo mu mahanga abashe gufashwa kubona access to finance facilitating your trade export trade so hari bigega byinshi birimo gushirwaho ndetse n'abafatanyabikorwa batandukanye Shyaka Michael Nyarwaya umuyobozi w'ihuriro Afri Global rigamije guhuriza hamwe barwiyemezamirimo bo mu ngeri zose cyane cyane urubyiruko no gukorana n'abashoramari bo ku rwego mpuzamahanga hagamijwe kungurana ibitekerezo ndetse no kwagura ibikorwa byabo bikarenga imbibi z'u Rwanda avuga ko guhura kenshi no kuganira bizafasha abikorera bato n'abaciriritse kuzamura urwego rw'imyumvire bityo bakarushaho kubona inyungu mu isoko rusange rya Afrika aba bantu nk'uko babona 98% mu bucuruzi bwose buhari muri iki gihugu nabanga babacuruzi bato bato kandi nibura binjiza ubukungu bw'igihugu nibura 33% muri ekonomi y'igihugu urumva aba bantu iyo bigishijwe bituma bakora cyane bigatuma nabandi bashobora gutangira bigatuma bizadufasha mu kugira ngo ibura ry'akazi rigende rigabanuka ubundi risoko rusange rirasaba kwigisha abanyarwanda nago barabimenye birasaba kwigisha umunyarwanda kugera no ku mudugudu kugira ngo umunyarwanda wese icyacuruza cyari cyo cyose amenye ko afite isoko ry'u Rwanda afite isoko rya East African Community afite isoko rya ECOWAS afite isoko rya Afrika yose nukuvuga rero twebwe nicyo twanasabaga ibi biganiro bihoreho kenshi urwego rw'ubucuruzi buto n'ubuciriritse mu Rwanda rwihariye 33% by'umusaruro mbumbe w'igihugu ndetse 70% by'abakozi bose bakora muri uru rwego imibare ikabigaragaza ko 2% gusa by'ibikorwa muri uru rwego ari byo byonyine byoherezwa hanze y'u Rwanda ibarushimwe bihokike Ve Christia BTN TV i Kigali Barushimuwe bihoiki Kevin Christian reka twerekeze mu ntare y'Amajyaruguru abaturage bacuruza mu gasoko ka Gataraga ni mu karere ka Musanze mu ntare y'Amajyaruguru bavuga ko babangamiwe no kuba iri soko ritubakiye kandi ngo bahahirwamo abantu benshi byo bashimangira ko mu gihe cy'imvura n'izuba usanga ribica bagahunga isoko ndetse bikica n'ibicuruzwa byabo aho bashimangira ko bibateza igihombo bagasaba ko iri soko ryakubakirwa gasto ni rembere nkuko aba baturage babivuga ngo aka gasoko karema buri munsi kandi kagahahirwamo n'abantu batandukanye baba baturutse hirya no hino dore ko ngo muri aka gasoko haboneka ibicuruzwa byinshi kandi binyuranye gusa ngo kuba aka gasoko katubakiye bituma bagakoreramo ndetse n'abaza kugahahiramo babangamirwa n'imvura n'izuba bigatuma ibicuruzwa byiganjemo ibiribwa byangirika ibindi bigatakaza ubuziranenge iyi mvura iguye buri mwe wese aterura yirukanka kandi iri soko rigaburira ahantu henshi rirema buri munsi iri soko rifitiye akamaro abantu bose baririmo iyi mvura iguye turirukanka tukaja mu mago kandi cokora mu byukuri batubajije n'imisoro itubutse twayitanga ariko tukabonira aho kugama imvura iguye tuboragaho twugama tukanyagirwa wajyanye umutaka kitera utagugira akiruka akaja kugama ku mumago akagira yo yanyagirwa n'ibyo yikorera akagira yo byanyagirwa aba baturage barasaba ubuyobozi ko bwabafasha amaze aka gasoko kakubakirwa kugira ngo bajye bakorera ahantu hasakaye bityo bajye babona aho bikinga imvura n'izuba ndetse n'ibicuruzwa byabo bireke gukomeza kujya byangirika byiza rero mu bantu Nu uitați